Ntabwo ndi neza ko ibingibi ubizi, ariko bwa mbere duhura rwose nagize akantu ko gucanganyikirwa, numva sinabasha kuvuga. Buri gihe cyose iyo mbonye uwawe mbere, mba numva ubuzima bwanjye rwose hari ikintu bwari bwarabuze bubonye. Igihe cyose nzaba ndiho, nzakomeza kugukunda kandi nzakomeza kuguhobera no kugufata. Urasa neza rwose muri uwo mwambaro w'umweru. Guhera ubu ngubu kugeza ku mwuka wa nyuma nzahumeka, nzagutonesha rwose. Uyu munsi nzahora nkubaha kuko urasa neza rwose mu mweru muri iri joro. Ibyo dufite rwose nta gihe, ariko urukundo rwanjye ntiruzigera rurangira. Ndetse ko mfite iyi mpeta, ndabwira isi yose kuri impamvu yanjye y'urukumbi ni wowe nizereramo, ndetse n'umutima wanjye wose ibyo mvuga byose ndabihamya. Igihe cyose nzabaho, nzahora iteka ngukunda kandi nzahora iteka nguhobera. Urasa neza cyane mu mweru. Guhera ubu ngubu kugeza ku mwuka wa nyuma nzahumeka, uyu munsi nzahora nkuha agaciro gakomeye. Urasa neza cyane muri uwo mwambaro w'umweru muri iri joro. Urasa neza cyane, uri mwiza cyane muri uwo mwambaro w'umweru. Urasa neza cyane mu mwambaro w'umweru muri iri joro. Niba abakobwa bacu ari byo ahazaza haduhishiye, rwose ndifuza ko bazasa nawe, ndetse bakabona urukundo nk'uko njye nawe tumeze. Rwose igihe twaguye mu rukundo, nakwifuza guhora mbisubiramo. Ndetse umwana wacu nzi neza ko azaba asa neza nawe mu mweru akeye. Urasa neza cyane muri uyu mwambaro w'umweru. Igihe cyose nzamara kuri iyi si, nzahora iteka ngukunda kandi nzahora ngufite, ndetse nanaguhobera nkurinda. Urasa neza cyane mu mwambaro w'umweru. Ndetse guhera ubu ngubu kugeza ku mwuka wa nyuma nzahumeka, uyu munsi nzahora iteka nkuzirikana, nkubaha. Urasa neza cyane rwose mu mwambaro w'umweru muri iri joro. Urasa neza mu mwambaro w'umweru muri iri joro.